Kujya kugurisha, iyo mugurishije nyine nawe abagenda, nawe urumva aba bagenda abarekinga, aba bari inyuma, ko nk'umuntu ashobora kuza gufata umuzigo wenda, umuntu ashobora kuza gufata umuzigo wenda avuye Dubai, ndetse ko Dubai ngira ngo ibihugu by'Abarabu nka biriya ntibabyinjiramo ibiyobyabwenge, kuko byo ni ibihugu tekinoloji baragiye hejuru. Tuvuge ibihugu wenda bya Afurika, wenda umuntu avuye Kenya, araje, bavuganye umuzigo, ntabwo boss awumutwarira. Kareka, boss awuha manpower, boss awuha nkawe super manager waje uri indushyi, kugira ngo nibanagufata ariwe batwara, nibanakurasa bakurase. Ariko boss waba ari inyuma kureba atya. Kugira ngo utawuyobana. Niba na pesa amenye ko wishyuwe. Yaba akureba, ariko wowe ntiwamubona, ko nawe aba ari mu modoka ya mbari mbari. Ariko iyo abonye kabimye, wenda polisi bamuteze, aracomoka akagusiga. Nyine bakagufata bakagufanyira cyangwa se bakagutwara ibindi. Kuko boss se yakwemera kuvuga ngo niwe wagutumye? Ntabwo bikunda. Boss yemera kugutuma, kukubwira ngo niwe wagutumye hari uko deal yabaye successful, ariko byanze urimenya. None se ubwo yongeye kukubwira, aramutse ahamagarwa n'aba bapolisi ba South Africa, nabo kuba batoroshye babashakisha, uretse ko nabo n'ubundi nabo ni bari corruptive, abakorana bose aho. Iyo rero niyo situation bakubwira. Umuntu umwe twari kumwe rero baramurashe.